ese muraho fura z'iwacu rwa Gasabo bakunzi ba Niho TV ugiye kubataramira ndinganje iyo ngiye kwanzika ku rukundo nza ndinanga izirinenge igacurangwaho ineza mu nama z'urukundo nta rwango ngira mu nda ngo burya agahinda si karande ngo uyu munsi wambereye munini ijoro rikanga kwira niryimuke shenge disi nkaragira iminsi nkayiragira nk'inyoni nazi ko buri buke dore ngo uyu munsi wambereye karande ngiye umunsi wambereye karande iminsi yanga kwira nk'uko bikwiye njye narakunze sanga uwo nkunze nasanze atari umuntu burya yari umuntu inshuro nyinshi yanganirizaga arimo ambwira ngo ihorere mpama kandi akampabuke nzagutuza ku mutima wanjye sinzakubabaza nzaguhora iruhande nzakuvura agahinda ngutera umunezero dore agahinda yanteye dore ngaka agahinda utakeka gukundi kuwukunda wumva atakubabaza dore ngo arakubabaza bikakurenga amafaranga ngo yaguze umwana w'impano ubwo yabonaga umwana wo kwa boss arimo agenda mu modoka atazi niba yarayiguze cyangwa se ari iwabo dore ngo aranibyaro yewe ngo ni mu gishanga ndetse no mu bigori nkabiri iyo ndenga uwo nakunze yitwaga Rukundo mukunda koko bitari kuko njye namukunze urw'ukuri ntazi kankunda umunsi wa nyuma nibwo yandiye bucket abongereza ngo ni abahanga bo bazi kureba uwo muhanzi we wabihimbye neza ngo iyo nsiga kare koko dore Rukundo ngarambera gikundiro shenge disi njye urwo namukundaga sinibwiraga yuko ashobora kunsiga nsigiye agahinda nk'ako mfite ubu sinyitekereza kuko namubuze iteka ryose twahoraga turi kumwe anyereka isi yose arimo arayinyitirira iyanjye akambwira ko dore uryo munsi nazibagirwa ukundi ubwo twarimo tuganira ari ku mugoroba arimo ambwira ati mukunzi mwiza wowe nakunze iteka ryose narebye kugutuza ku gasozi mbona wakuma ugahonga bakakuntwara ndeba kugutuza mu gishanga mbona watohagira uguhonga bakakuntwara ndeba kugutuza ku muhanda mbona abagenzi bakuntwara mbuze aho ngutuza shenge disi we mpitamo kugutuza mu ndiba y'umutima wanjye ngiryo ijambo rishengura umutima iteka disi ugahora udatuje ukabura amahoro n'amahwemo agahinda kakakwica ubutitse uwo nakunze niwe wakaneye ako natavukanye nakabonye kunkunda ese koko nawe ujya ukunda waba warakunze ukababazwa uko nababajwe kinga shenge disi ninjye agahinda kagwiriye uwo nakunze sinamushinja ndashinja amafaranga kuko niyo kibazo iyo yatumye ntangwa n'uwo nkunda ukundi amafaranga ngo uramanyagwa wahuje benshi uteranya benshi ukora byinshi ariko njye urancanze unsigiye ikibazo nazigera nikuramo ubu se koko bizashoboka ukundi ngo mbone Rukundo wanjye shenge disi yamoraga iruhande amvura agahinda shenge dushyi twe twa buri kanya mu matama ambwira yuko ankunda ese birashoboka ko yansiga numvaga ari ryo juru nabonye ukundi umva ngo ikuzimu ngo nihabaho urukundo iyo rwakugezeho wajyayo uwo nakunze niwe wambabaje ngibi by'ukunda utakizigama muri ejo heza urukundo yewe ndetse n'umutima narebye kwizigama mbona ntibikunda ndebye uwo nizigamira mbona ntazankunda ese ubundi ubu ngubu njye nzakora iki uwo nakunze ko ari we waneye kubabara ariko shenge disi ngo nywa amazi bishire buriya ushobora gusanga n'inyanywa birashira ariko nanone shenge ngo ntibizashira dore ngaho impano impaye impundu ngo mimbarwe mparike imumu minizo mpamvu nimake ndende mere ruhande n'abici ruhande nanzike mbihereye ruhande iby'uru rukundo ngo ni mahwane umukobwa mwiza utagira uko asa umwe rukumbi wo mu mafaranga ngasa n'amafaranga disi yatambukamo niwe watumye mbabara ukundi gusa ko igishimishije disi ngo uru rukundo rutamara iminota rumwe bavuga ngo ni urw'amafaranga dore ngo barakundana gatatu akurikiye amafaranga banki biraje batereje ibyabo nsigaye ndi umwe ariko nawe abaye uwundi aheze mu mahirahira abuze uwo akunda n'ayo mafaranga shenge arayabuze sinakunze ngendeye ku mafaranga nkumbuye ya nseko yawe wasekeraga disi shenge disi twaba turi kumwe ukabura mwenyuye uransekeye umutima wanjye ukabasha gutuza uburyo wanyihanganisha gutuje urimo umbwira yuko nkunda ukundi utazigera unsiga mbabaye shenge disi wibinkora ibi wankoze ntabwo birimo bisanzwe ntabwo nari nzi yuko wabinkora urya munsi urimo umbwira ngo ndagukunda numvaga udashobora kunsiga ukundi
muhungu mwiza nakunze nta gihunga, ndakwinginze garuka ukundi ugaruke mu mutima wanjye, dore nuko manga urakingurirwa iteka shenge disi, nkumbuye kukwicaza kuri ya ntebe, irya ntebe nagutereye mu mutima wanjye. Shenge disi wimbabaza ngo utsigira agahinda nazakira, dore inkomere zo ni za zindi sinshobora gukira ukundi, ndashaka ngo unyomore ibi bikomere wanteye disi shenge. Iyo nakubuze hato hateramo umutuku, umutima wanjye ukenda guturika shenge disi iyo ndimo ngutekereza, ndakwinginze garuka mu mutima wanjye uze uturemo ukundi shenge, ntabwo nzigera nkubabaza ukundi, irengagiza iby'amafaranga kuko disi ibintu ntibishakwa. Mwiza wanjye ko naguteye agahinda, sinigeze nkusiga ngo ngutererane, naguhoraga uruhande ndimo nkuganirira shenge disi nawe ndakeye kubizi. Mukunzi wanjye ko nakugiye kure, ko nakubabaje kinga ngo nkubwire nabi, kuki wemeye kunsigira aka gahinda?